Barakwereka hari umwana muto uri hano mu modoka w'umukobwa, ni agakobwa gato kakanda 18. Ni abanyeshuri bari muri za modoka z'ishuri, gusa hari uwicaye inyuma yitaje abandi. Uwicaye inyuma ari kugenda yisomera igitabo, yandika. Ni ku munyeshuri aba atuje, nta kavuyo afite muri we. Umunyeshuri kureba, abona hari akanyeshuri kari kumureba. Ego ko mana! Kumbe yarandikiwe kuri WhatsApp ati: "Ese naza nkakwicara iruhande?" Ni wa muhungu umwandikiye bigana umwe wicaye imbere. Uyu nawe nta kibazo, ngwino twicarane. Aza kwicara hano, ni abanyeshuri. Hola. Muri aho hora. Hola. Biti wareka tugasohokana, tuze gusohokana. Vale, te dejo. Sawa, ndagiye nimba utabishaka. Oya, mwigenda, mwigenda, si uko nanze rega. No tengo que pensar, o sea, Ntabwo ari ngombwa mbitekerezeho. que sí. Ndemeye, ndemeye, twasohokana. Ni umusore bigana. Eee, twasohokana. Bicara hano.